kuri uyu wa 9 Nyakanga 2026 hari ku munsi w'ejo uhagarariye igisirikare cy'u Rwanda defense attack muri ambassade y'u Rwanda i Moscow mu gihugu cy'Uburusiya ni Colonel Ambasaderi Mpagaze yasuye ikigo cy'uburezi n'ubushakashatsi bya gisirikari cy'ingabo zirwanira mu kirere kizwi nka Gagarin Air Force Academy giherereye i Voronezia. Intego y'uru ruzinduko yari ugushimangira ubufatanye hagati y'ibihugu byombi mu kongera ubumenyi ndetse n'ubushobozi mu bya gisirikare ndetse no gukurikirana abanyeshuri b'ingabo z'u Rwanda bari gukorera amahugurwa y'umwuga muri icyo kigo. Guhaye ikaze kuri The Quick Times News kugira ngo nkubwire iby'iyi nkuru. Guhaye ikaze rwose tugende tuganira utagira na kimwe ucikwa. Iwe nitwa Pasi Govinda. Ikaze cyane kuri uyu wa 9 Nyakanga 2026 hari ku munsi w'ejo kuwa 4 uyu muyobozi yasuye ikigo gikomeye cyane mu bijyanye n'uburezi bwa gisirikari mu bijyanye n'igisirikare cy'indege kizwi nka Gagarin Air Force Academy giherereye i Voronezia mu Burusiya. Ese wakwibaza uti uru ruzinduko rusobanuye iki? Ni zihe nyungu Rwanda ruzabona? Ni iki abanyeshuri b'abanyarwanda barahigira? Ibi byose turagenda tubigarukaho muri iyi nkuru nakwita irambuye. Kwaye mikaza ariko nanakwibutsa gukanda kuri subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'amakuru uko asohoka nuko bimeze uko ariko kose. Rero ndakubwiye ngo u Rwanda rumaze igihe rushyira imbaraga mu bijyanye no kubaka igisirikare gikomeye ubumenyi bugezweho kandi gishobora no guhangana n'ibibazo by'umutekano mu karere. Kugira ngo ibyo bigerweho rero gisirikari cyangwa igihugu muri rusange gikoresha inzira zitandukanye zirimo kohereza abasirikari kwiga mu mahanga aho bafite ubwo bumenyi nyine kugira ngo bajye kuhegera. Urusiya rero ni kimwe mu bihugu bifite ubunararibonye bukomeye mu bya gisirikari ari cyane mu bijyanye n'ingabo zirwanira mu kirere. Ubufatanye hagati y'u Rwanda ndetse n'Uburusiya mu bya gisirikare abantu barabizi ko bwagiye bwiyongera cyane mu bijyanye n'amahugurwa ndetse n'ubumenyi. Ibingibi byatuma u Rwanda rubasha kubona abahanga mu bijyanye n'indege za gisirikari, ubwirinzi bwo mu kirere ndetse n'abahanga bagezweho ariko bakenerwa mu bijyanye n'umutekano w'igihugu ariko mu bijyanye no mu kirere. Ibyo ngibyo rero nyine ubwo birumvikana ko u Rwanda rwafashe icyo nakwita nk'iya mbere mu bijyanye no gufata abanyeshuri bakabohereza kwiga mu mahanga kugira ngo babone ubwo bumenyi bakwifashisha mu gukarishya ubwo bafite kugira ngo igihugu kibe kirinzwe ariko kirinzwe n'abantu bafite ubwo bumenyi bafite aho bakuye kubabigezeho. Ikindi rero umuntu yatekereza gikomeye cyane ni ikijyanye n'uru ruzinduko rwa Colonel Mpagaze, aho Colonel Mpagaze yanasuye Gagarin Air Force nyine Academy afite intego zigera kuri 2. Hakwibaza uti intego zatumye ajya gusura iki gisirikare ni izihe? Intego ya mbere ni uko Colonel Mpagaze yarafite intego yo gushimangira ubufatanye hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'Uburusiya. Ariko ubwo bufatanye bukaba bushingiye kuki? Bukaba bushingiye mu bijyanye n'ibya gisirikari no kongerera ubushobozi abasirikari. Ibi ngibi birimo icyo nakwita nko gusuzuma uko ayo mahugurwa y'abo basirikari b'abanyarwanda baherereye hariya mu gihugu cy'Uburusiya ari kugenda. Ariko ikindi umuntu atabura kugarukaho cyane ni no kureba uburyo yarushaho kugenda asura abo banyeshuri akabafasha bakagenda banoza ayo mahugurwa barimo bagakarishya ubwo bumenyi ndetse bakanabasha kuganira ku bijyanye n'imishinga mishya ishobora no gutuma ubufatanye bw'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'Uburusiya mu bijyanye no kohereza abasirikari cyangwa abanyeshuri nyine bajya mu mahugurwa hariya biyongera. Ibi ngibi nabyo murabyumva neza cyane.
intego ya kabiri wakwibaza Colonel Mpagaze yajyanye hariya mu gihugu cy'Uburusiya ni iyi. Intego ya kabiri ni ugukurikirana abanyeshuri b'abanyarwanda bari kwiga muri kiriya kigo. Urumva bagomba kumenya uko babayeho, ese amasomo ari kugenda cyangwa hari ibibazo bagiye bahura nabyo. Ibyo byose rero nabyo yagombaga kugenda bimenya. Ibi ngibi rero bikaba ingenzi cyane kuko birumvikana ko bituma igihugu kimenya uko abo cyohereje bari kwitwara hariya mu gihugu cy'Uburusiya, kandi ibyo bigezaho n'ibyo bakeneye kugira ngo batsinde neza ayo masomo. Niba hari ibyo bakeneye bakabibagezaho. Uru ruzinduko rero rwerekanye ko u Rwanda rutadohoka mu gukurikirana abaruhagarariye mu mahanga. Niyo mpamvu nyine ambasaderi Colonel Mpagaze yabasuye. Ariko ushobora no kwibaza utariko yego ndabyumva yarabasuye, asa ariko hari ayabasuriye ni hantu ki, ni hantu hameze hate, kubera icyo ariho yagiye, kubera icyo ariho biga, kuki batagiye kwiga muri Amerika cyangwa ngo bajye mu Bwongereza cyangwa mu Buhinde cyangwa no mu Bushinwa, bakajya hariya Gagarin Air Force Academy hariya mu gihugu cy'Uburusiya n'ubundi. Iyi Gagarin Air Force Academy ni kimwe mu bigo bikomeye cyane mu Burusiya mu bijyanye n'amahugurwa y'ingabo zirwanira mu kirere. Iki kigo kikaba gifite amateka akomeye cyane, cyahuguye benshi baturutse no mu bihugu bitandukanye by'isi, kuko ahangaha bahigira amasomo nk'ane y'ingenzi. Icya mbere ni ukuyobora ndetse no gutwara indege za gisirikare. Icya kabiri ni uburyo bwo kurinda ikirere cy'igihugu. Icya gatatu ni ikoranabuhanga rigezweho mu bya gisirikare. Icya kane ari nacyo cya nyuma bigira ahangaha ni igenamigambi ry'intambara mu kirere. Ubwo ni uburyo bwo gupuraningira intambara, bagakora ikintu bizeho neza ku buryo badakora amakosa. Rero ukongera ukavuga utaba abanyeshuri rero bagiye kwiga hariya bahabwa ubumenyi bumeze bute? Abanyeshuri bahiga bahabwa ubumenyi bufatika, pratique, ndetse n'ubwimbitse, teori. Ibi ngibi bituma basohokayo ari abahanga cyane, bashobora no gukorera mu nzego zo hejuru za gisirikare. Ku Rwanda rero kohereza abasirikare muri iki kigo ni inyungu ikomeye cyane, kuko bazagaruka bafite ubumenyi bw'igihugu ndetse bafite n'ubumenyi buremereye cyane igihugu cyakoresha mu guteza imbere igisirikare cyacyo. Birumvikana yuko baba bakaze cyane. Ukongera ukavuga uti ese uru ruzinduko rwa Colonel Mpagaze rufite akahe kamaro ku Rwanda nk'igihugu noneho muri rusange? Uru ruzinduko icya mbere ruragaragaza ko u Rwanda rushyirira imbere ireme ry'ubumenyi mu bya gisirikare, kuko ntabwo ari gushaka ingufu gusa, ahubwo ntekereza ko ari no gushaka ubumenyi bugezweho. Icya kabiri ni ko ruri buze gufasha mu bijyanye no kubaka umubano mwiza hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'Uburusiya. Ubufatanye nk'ubu ngubu butuma u Rwanda rubasha kugirana imikoranire n'ibihugu bikomeye ku isi, nabwo buba bukenewe. Icya gatatu, uru ruzinduko ruri buze gufasha mu kubaka ejo hazaza h'umutekano w'igihugu. Abasirikare biga hanze tujye tumenya ko bagaruka bafite ubumenyi bushya butandukanye na baba mu Rwanda, ndetse bakaba banahugura n'abandi, bityo igihugu cyacu kikarushaho kugira igisirikare gikomeye mu mahanga. Niyo mpamvu amahanga dutinya, ariyo mpamvu ubona nyine igihugu muri rusange cyasize imbaraga mu bijyanye no kwita kuri aba basirikare bacu. Icya kane nyine ko n'uruzinduko cy'umuntu atakwirengagiza no ko rugaragaza uburyo u Rwanda rufite gahunda ihamye yo guteza imbere urwego rw'ingabo zirwanira mu kirere,
aho uru rwego ruri no kurushaho kugira akamaro ku isi ya none. Rero ibi bisobanuye iki muri aka karere? Muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba u Rwanda ruherereyemo, ariko ubwo no muri Afurika muri rusange, ibibazo by'umutekano biracyahari byinshi rwose. Ibihugu byinshi biri gushora imari mu bijyanye n'igisirikare kugira ngo birusheho kwirinda ndetse no kurinda abaturage barwo. Ku Rwanda kuba rufite abasirikari batozwa ku rwego mpuzamahanga bituma rugira ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo by'umutekano ndetse no gutanga umusanzu mu butumwa bwo kubungabunga amahoro ku isi. Ibi kandi bituma igihugu cyongera icyizere ku ruhando mpuzamahanga. Nsoza iyi nkuru rero, uru ruzinduko rwa Koloneli Mpagaze muri Gagarin Air Force Academy rwerekana neza ko icyerekezo cy'u Rwanda mu kubaka igisirikare kigezweho gifite ubumenyi ndetse n'ubushobozi ari n'ikimenyetso cy'uko igihugu kidahwema gushora imari mu bumenyi, ubufatanye ndetse n'ejo hazaza h'umutekano wacyo. Ndibaza ubitekerezaho iki? Ubona u Rwanda rukwiye gukomeza kongera ubufatanye mpuzamahanga? Ubona bimeze biti? Ubwo rero igitekerezo cyawe ukimeye aho hasi muri comment, kandi ntibibagirwe gukanda kuri subscribe kugira ngo ukomeze gukurikirana izindi nkuru nk'izi ngizi tugenda tukugezaho hano kuri The Quick Times News.